Mana data wa twese nyiringabo, Imana ikomeye, Imana igira neza, turagushimye cyane kuko watubereye Imana, uhora utubereye Imana ku manywa na nijoro, kandi uzahora utubereye Imana, ntabwo uzabivamo n'ukuri, ntabwo manda yawe izarangira, manda yawe izahoraho iteka ryose mirere na mirere. Mana ndabigushimiye kuko ibyo bintu iyo mbyumvise numva binteye ibyishimo byinshi, kuko dufite umwami manda itazarangira. Turagushimye yuko Mana natwe uzadutubeshaho ibihe byose, naho twasinzira tuzakanguka tukiri kuri iyo manda yawe ibihe byose bya buri munsi. Izina ryawe niryubahwe, ijambo ryawe ryiza, ijambo ryawe riduha imbaraga, ridukomeza mu rugendo twahishuriwe abandi batarizi, ibyo kurya by'ubugingo twamenye bitandukanye n'ibyo kurya abatetsi babyize babigize umwuga bateka, ibyo kurya byiza, ibyo kurya byiza bihembura uw'imbere bigahimbura n'uw'inyuma, bikadukomeza bikadukuza bikatugeza ahantu kure, kandi bikazatugeza no mu bwami. Turagushimye ko tuzahora turisangira uko bwije n'uko bukeye tukiri mu isi. Izina ryawe nirihabwa icyubahiro, ngaho ushyirwa hejuru kuko uri umwami w'amahoro, mu izina rya Kristo Yesu, amen. Yesu nashimwe cyane. Bene data, nshuti z'umusaraba, nukuri ndanezerewe kongera kubana namwe dusangira ijambo ry'Imana. Uyu munsi tugiye kwiga amagambo afite umutwe uvuga ngo abahamagawe n'Imana mwicika intege, kuko Imana iracyafite umugambi ku buzima bwanyu. Imana ishimwe cyane. Ndabizi neza yuko umuntu avuze ngo abahamagawe n'Imana cyangwa se abakiri mu muhamagaro w'Imana, umuntu yavuga ngo mbese ko twese twaremwe n'Imana, ninde utari mu muhamagaro wayo? Ariko ndashaka kuvuga kubanza kuvuga ku mihamagaro itatu, kugira ngo tubanze tuyisobanukirwe. Iyo mihamagaro ngira ngo abakozi b'Imana benshi turayizi. Mu by'ukuri twese twaremwe n'Imana, ariko mu buzima busanzwe bwa buri munsi, ku byo dukora, ku mirimo dukora, hari igihe kenshi twibagirwa yuko Satani nawe afite ubwami. Dufite abami babiri, dufite umwami Imana data wa twese, hanyuma hakabaho n'ubwami bwa Satani, ubwami bw'Imana n'ubwami bwa Satani, kandi ubwo bwami bwombi bufite abayoboke. Abo bayoboke bose bafite uko bakora bakurikije uko umwami wabo abayobora. Ariko ubu bwami kenshi usanga Satani, umwanzi Satani cyangwa se umwami Satani yinjirira ubwami bw'Imana. Ni ukuvuga rero ngo Satani arahamagara n'Imana igahamagara. Satani afite amayeri menshi akomeye cyane, ariko n'Imana nayo ifite ubwenge bwinshi. Aba bantu rero bombi uko ari babiri bahora bagongana. Abantu bakorera muri ubu bwami bose bahora bagongana. Imana itugirire neza cyane. Rero muri uyu umuhamagaro, umuntu uri mu muhamagaro w'Imana ahora agongana n'abari mu muhamagaro wa Satani. Iyi mihamagaro itatu nashatse kutuvugaho ni umuhamagaro w'amafaranga, ibintu n'amafaranga, n'umuhamagaro w'icene wabo, n'umuhamagaro w'Imana. Iyo mihamagaro rero ikora mu buryo butandukanye. Umuhamagaro w'amafaranga cyangwa se umuhamagaro w'ibintu n'amafaranga, ibintu harimo n'amafaranga. Nimvuga ibintu ubwo murumva ibintu, ibyo kurya, ibyo kunywa, amafaranga, ibintu nk'ibyo, imirima, inka, ibintu nk'ibyo. Uyu muhamagaro rero cyangwa se ndavuga ngo umuhamagaro kandi n'iki, ni umurimo umuntu akora uwo ari wo wose biturutse ku kintu runaka. Uyu muhamagaro rero w'ibintu, haba muri za guverinoma, haba mu buzima busanzwe bwa buri munsi, umuntu ashobora kuba ari umuyobozi w'ikigo cy'amashuri atari uko abizi, ahubwo baramukizeho kubera ko hari ikintu yatanze, hari amafaranga yatanze aho babishinzwe hejuru iyo ngiyo, ariko akayatanga ashaka kugira ngo yinjirire noneho bazabone uko bamuha uwo mwanya.
ni kimwe rero no mu buzima no mu bindi bintu runaka by'abantu bakora, abantu bashobora gutanga amafaranga cyangwa n'ibintu kugira ngo babe ba nyumba kumi, kugira ngo babe ba chef de zone, kugira ngo babe ba meya, kugira ngo babe abayobozi ba kampani runaka, kugira ngo mbese bagere kuri icyo kintu bagatanga amafaranga. Ariko ibyo bintu mu by'ukuri babigeramo ntibabikore neza nk'uko bikwiriye, kuko babiguze amafaranga ariko mu by'ukuri nta bumenyi bafite bwo gukora ibyo bintu. Ni kimwe rero n'ibyo mu itorero. Mu itorero abantu benshi, abapasiteri benshi cyangwa se abayobozi benshi b'amatorero bafite abantu bakiriye muri departema runaka zo mu itorero, ariko bakaba mu myanya yo mu itorero, ariko bakabakira mu by'ukuri badakurikije umuhamagaro w'Imana, ahubwo ari ukubera ibintu n'amafaranga, ibintu birimo n'amafaranga. Imana itugire neza cyane. Umuyobozi akabona umuntu yinjiye mu rusengero, abonye abaririmbyi baririmba neza, arakijwe wenda kubw'indirimbo, kuko abantu benshi bakizwa kubera impamvu. Umuntu ashobora gukizwa n'ijambo ry'Imana, kubona agakiza akijwe akaza mu rusengero akabikunda, akageza mu rusengero kubera ijambo ry'Imana, kubera indirimbo, kubera ubuhanuzi, ibintu nk'ibyo. Ariko mu by'ukuri wajya kureba ndani ugasanga nta gakiza afite. None umuntu akaza rero yifitiye imodoka, afite amakazi keza, afite amafaranga. Ubwo kubera yuko niyinjira azatanga icya 10, azatanga amaturo, bazavuga iby'urusengero abikore, ibyo kwitanga, ibyo gusura abarwayi, nuko kubwitange ni number 1, ibintu byose, gucukura tuwarete, amafaranga ari uyatanga, inyubako y'urusengero niwe utanga umugabane munini. Pastor rero narangiza avuga ati kabisa ntabwo byashoboka yuko twasengera undi mupasiteri wundi tudahereye kuri uyu nguyu, nibura utanga n'icyo cya 10, ukora niyo mirimo yose. Pasiteri atakijya ku rusengero ateze imodoka, ahubwo rwose ajya kumufata n'umuryango we, akemera mbese ibintu nk'ibyo ngibyo. Niba afite urugendo agomba kumujyana, niba atamujyanye aramwishyurira taxi voiture, ibintu nk'ibyo. Pasiteri naho hatabaye maso agahita amwinjirira nyine akamwigisha ku mirimo y'Imana n'ibiki, ariko mu by'ukuri ntago ari impano afite, nta mpano afite y'umurimo w'Imana, nta mpano afite y'ibyo agiye gukora, ahubwo agiye kubikora kubera ibyo yatanze ku muyobozi w'itorero. Umuhamagaro wa kabiri rero ni umuhamagaro w'icene wabo. Umuhamagaro w'icene wabo rero nawe urakora muri ubwo buzima busanzwe, ugasanga umuntu ni nyumba 10, ariko niba hari akandi kanya karimo aho ngaho muri nyumba 10 cyangwa se mu buyobozi runaka, ni meya, agashaka kugira ngo ashiremo mwene wabo, agashyiramo mwene wabo atari uko abishoboye, ahubwo ni icene wabo. Imana itugire neza cyane. Nyamara hari umuntu hariya wari ubishoboye, ubifitemo experience, ariko kubera yuko atari mwene wabo ntabwo yamushyiramo. Hari bumuvuganire, baremera batange na bitugukwaha, niko bajyaga babivuga, cyangwa batange na ruswa, ariko uwo mwene wabo ajyemo. Yewe ndakubwiza ukuri, bamwe baranahagwa ahubwo. Imana itugire neza cyane. Ni kimwe no mu rusengero. Icene wabo cyangije amatorero, icene wabo cyangije umurimo w'Imana, icene wacu cyangije korari, icene wacu cyangije ubudiyakoni, icene wacu cyangije abakuru b'itorero. Umuntu agashirwa muri komite runaka, umuntu agashirwa ku buyobozi runaka bwo mu itorero kubera iki? Ngo ni mwene wabo. Hari nabo mbona basigaye basengera umuyobozi runaka, umugabo runaka ku bupasiteri, bamwe na bamwe bagahita basengera n'abagore, ngo niko bimeze. Imana itugire neza cyane. Nyamara umuntu wari ufite experience y'umwuka, afite n'umuhamagaro wahamagawe n'Imana, ari hari yarapyinagaye, aboreye mu bakristo cyangwa se aboreye mu badiyakoni, nyamara yagombaga kuzamurwa akaba pasiteri, akagira icyo akora kigendanye n'ubushumba cyangwa se n'ubupasiteri. Imana itugire neza cyane. Umuhamagaro wa kabiri ni umuhamagaro w'Imana. Umuhamagaro w'Imana rero abantu benshi bawibeshaho, rimwe na rimwe ugasanga uteje n'intambara mu itorero, kubera yuko bashyizeho umuntu wahamagawe n'Imana, ariko barebesha amaso batemera yuko yahamagawe n'Imana, kuko amaso y'umuntu afite ahantu agarukira.
agarukira hafi, ariko amaso y'Imana, ariko abafite amaso areba nk'ay'Imana ntabwo abantu benshi babishimira. Niyo mpamvu kenshi umuntu wasenze akajya mu mwuka agahishurirwa umuntu ufite umuhamagaro w'Imana, akenshi iyo bamushyizeho ntabwo abantu bamwe bamwishimira. Kubera iki? Ntabwo Imana ireba nk'umuntu. Imana ishobora gusanga umuntu ari guhinga ibijumba mu cyaro, ikamubwira ngo haguruka ujye i Kigali, ugende ngo utumyeyo, niho ugiye kuba umushumba. Nagera i Kigali ku bantu bariye, nuko inda zageze hariya, baguze amafirigo aruzuye, bafite amamodoka, bagize bate, ntabwo bazaba bamwita akantu kavuye mu cyaro. Ntabwo bazabyemera. Naho yahanura te, naho yavuga ubutumwa gute, naho yagira gute, ntabwo bazamwemera. Imana itugiriye neza cyane, kuko Imana ireba, ntabwo ireba nk'uko abantu bareba, ntiyitegereza nk'uko abantu bitegereza. Ubwenge bwayo butandukanye n'ubw'abantu. Kugira ngo rero bazemere uwo muntu bizagorana. Umuhamagaro w'Imana ni uko nguko umera. Imana itugiriye neza cyane. Rero umuhamagaro w'Imana, abantu bahamagawe n'Imana bagenda bacika intege, kuko bagenda baminimizwa, bagenda bacibwa intege n'abantu bihamagaye. Abantu bihamagaye mu muhamagaro w'Imana, ndakubwiza ukuri, bagenda baca intege abantu bahamagawe n'Imana. Umuntu akibaza ati si ibingibi ni ibiki? Kuko baragenda bakagongana, bajyana imikorere y'ubwami bwa Satani, bagenda bari muri kamere, bagenda nta kintu kizima baba bafite, bagenda bafite ibintu birwanya, abari imyuka igongana, kandi bose bitwa abakristo. Imana itugire neza cyane. Ugasanga abantu bahamagawe n'Imana barabipfiramo, abantu bahamagawe n'Imana barabigokeramo. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo nakuzaniye ijambo uyu munsi rivuga ngo nukuri abantu bakiri mu muhamagaro w'Imana, abahamagawe n'Imana, mukomere ku mihamagaro y'Imana, kuko Uwiteka Imana aracyafite umugambi mwiza kuri mwebwe. Imana ishimwe cyane. Turasoma amagambo y'Imana ari mu gitabo cy'Itangiriro, igitabo cya mbere cya Mose, ibice 12 umurongo wa mbere. Haravuga ngo Uwiteka ategeka Aburahamu ati, va mu gihugu cyanyu, usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzaba umugisha, kandi nzaha umugisha abazakwifuriza umugisha, kandi uza kuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe nimo amahanga yose azahererwa umugisha. Imana ishimwe cyane. Aya ni amagambo nifuje ko tuganira uko umwuka adushoboza. Aya magambo yabwiwe umukozi w'Imana Aburahamu. Umukozi w'Imana Aburahamu yarahamagawe n'Imana. Ariko ndaratekereje ndavuga ngo Bibiliya ntivuga byose. Uyu mugabo Aburahamu yavukiye mu muryango usenga ibigirwamana bakanabicuruza. Amaso yarabibona, arabyitegereza, imyaka irashira indi irataha, abyitegereza, abona ibintu bakora mu by'ukuri bikamucanga, akayoberwa ibyo ari byo. Akavuga ati ariko se koko mu by'ukuri aba bantu, uyu data Tera ko mbona akomeza kurema ibigirwamana, ndetse wenda na sogokuru ko ari byo yakoraga, wenda data Tera nawe yabivukiyemo, asanga ari uko bimeze. Ariko ibi bihanya ndi kubona bifite amaso bitabona, bifite amaboko n'ibintu bikorakora, bifite umunwa ariko ntibivuga, bifite umutwe ariko ntugira ubwonko, bifite ibirenge ariko ntibigenda, wagisunika yacyahirima. None si koko mu by'ukuri uyu musaza ubu bizageza ryari? Aburahamu aravuga ati mu by'ukuri kuko nta yindi Mana yarazi, ariko arangije mindi ye, ibitekerezo bye bitekereza yuko hari indi Mana yaremye umuntu, ikarema umuntu ufite amaso areba, ikarema umuntu ufite ibitekerezo bitekereza, kuko uyu nguyu Tera nawe yarafite ibitekerezo, kuko yashoboraga kuba yarema icyo kintu. Ntibamubwiye ngo baremere ikimasa akakirema kigasohoka ari ikimasa, ntibamubwiye ngo areme ikigirwamana cy'inzoka akakirema kikaza uko imeze,
kavuga ati uyu mugabo azi ubwenge, ariko mu by'ukuri hari ikintu ahishwe yuko hari indi mana yamuremye ituma narema ibi bintu, imuhesha ubwenge bwo kurema ibi bintu. Donc simuhesha ubwenge ngo areme ibi bintu, ariko mu by'ukuri ahavana ubwo bwenge bwo kurema ibyo bintu ni mu isoko y'ubwenge bw'Imana. Aburahamu aravuga ati no, ntabwo bishoboka, hari indi mana. Imana rero irururuka ishigikira Aburahamu, iravuga ngo ubwo mbonye yuko utekereza ko hari indi mana, ubwo mbonye yuko utekereza ko hari Imana yaremye papa wawe n'abo mu muryango wawe, nanjye ndurutse kugushyigikira, ndurutse kukwiyereka. Reka mbabwire bantu mwumva iri jambo ry'Imana, bantu munteze amatwi munyumva mutaramenya Imana, ijwi ryavugiye muri wowe igihe n'igihe, wa musore we, wa mukobwa we, aho wavukiye, niba ari mu misozi miremire, niba ari hehe, aho uvuka, aho mu cyaro, aho mu mujyi, muri icyo gihugu icyo ari cyo cyose, Imana yo mu ijuru yagiye igusura, ikakwereka ibyo umuryango wawe ukora, ikakwereka ukuntu baterekera, ikakwereka ukuntu babandwa, ikakwereka ukuntu bajya mu bapfumu, ukuntu bababwira iby'abazimu, ibyo byose, ukuntu mwagiye mutanga ibitambo, ibintu byose bibera iwanyu. Imana yagiye igusanga ikakwereka yuko ibyo bintu atari byo, ikakwereka ko hari indi mana ifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi, warangiza ukayirengagiza. Ariko rero Imana ishyigikiye ibyo bitekerezo wagiye ugira, igiye kuvana aho hantu. Imana ishimwe cyane, ariko icyo usabwa ni ugutega amatwi ijwi rindi rigiye kuza ridasanzwe, kandi rizaza rifite imbaraga, rije rikubwira ngo va muri ibyo bintu, uhaguruke ukurikira Imana nyamana itandukanye n'ibyo bigirwamana bibahesha kubandwa buri mwaka. Imana itugirire neza cyane. Aburahamu yumva Imana iraje iramwisobanuriye, iramubwira ngo ninjye Mana yawe, none rero va muri iki gihugu, va mu gihugu cy'iwanyu, va muri gihugu cy'iwanyu. Niryo jambo rya mbere yamubwiye ibintu bine. Yamubwira ngo va mu gihugu cy'iwanyu, usiga umuryango wawe, usiga inzu ya so, ujya mu gihugu nzakwereka. Imana ishimwe. Va mu gihugu cy'iwanyu, icyo gihugu utuyemo, icyo gihugu wisetinzemo, icyo gihugu wumva utavamo, urakivamo. Imana itugire neza cyane. Ni ukuvuga ngo Imana yararebye isanga mu bitekerezo bya Aburahamu n'ishyaka yari afite ry'ukuntu arakaye cyane, arakajwe n'ibyo bintu abona, aravuga ati no. Imana iravuga ngo nta kuntu yamenya Imana, nta kuntu yayikurikira, nta kuntu yayikorera atavuye mu gihugu cy'iwabo. Imana ishimwe cyane. Buriya Imana ikubwira ngo va muri icyo gihugu, hari ibyo ishaka kugukoresha. Wasanga ufite budget uvuga uti ngewe rwose ahantu nta terambere mpafite, reka nzajye gushakira Uganda, reka nzajye gushakira muri Tanzania, reka nzajye gushakira i Burayi, reka nzajye gushakira hehe, ntabwo nzahushaka kujya. Ariko buriya wasanga ari Imana ishaka kukuvana muri icyo gihugu, kuko kuhamenyera Imana byaranze. Imana ikaba ishaka kugukoresha. Yumvire, verifia neza, isuzume neza, wumve impamvu. Niba wumva hari ishyaka ry'ibyiza ufite, wasanga Imana ishaka kugukoresha ikakubwira ngo va muri icyo gihugu. Imana idufashe cyane. Usige inzu ya so, usige inzu ya so, usige inzu ya so. Imana idufashe. Usige n'umuryango wawe, uvemo neza wese, usige ibyo bigirwamana, usige iyo mico y'iwanyu, usige iyo dini ry'iwanyu. Hari abantu banga gusiga amadini. Hari igihe Imana iguhamagara ruri mu idini ukunda rwose, kuko arisanze bo basogosona basogokuru. Umva, ni ukuvuga ngo igisekuruza cyawe cyose cyari kiri muri iryo dini, kugira ngo uzarivamo bikagorana. Kandi mu by'ukuri ijwi ry'Imana rikubwira ngo aho hantu nta bugingo uzahabonera, cyangwa Imana izi neza ko n'ubugingo wabuhabonera, ariko Imana ishaka kujya kugukoresha mu rindi torero. Imana ishimwe. Nkabambwira abantu mwihangane kujya mucira abantu imanza. Niba umuntu avuye mu itorero mukabona ataguye, akomeje agakiza, akomeje inzira z'agakiza, hari impamvu. Imana imubwiye ngo va aho ngaho. Nawe nkakubwira ngo niba Imana ikubwira ngo va aho ngaho ujya ahandi, ariko ari ijwi ry'Imana by'ukuri, atari kumvirana. Hari ukumva ari no kumvirana. Haguruka ugende. Imana irashaka gukoresha ikintu cy'ubutwari. Imana ishimwe. Ndabizi ko wari ufite umumaro aho hantu, ariko umvira ijwi ry'Imana. Imana irashaka gukoresha iby'ubutwari aho hantu. Hari icyo Imana ishaka kuba cy'aho hantu. Imana ishimwe.
arangije ijambo rya kane ryanteye ubwoba, yaramubwiye ngo ujye mu gihugu nzakwereka. Ntigeze imubwira ngo nkujyanye mu gihugu iki n'iki. Nubwo titira abagamba bavuze ngo Imana ituma Aburahamu i Kanani, ariko nigeze imubwira ngo imwohereje Kanani. Yaramubwiye ngo ujye mu gihugu nzakwereka. Imana iduhamagaye ntabwo itubwira, Imana ishobora kuguhamagara ikakubwira ngo genda. N'intumwa zikurikira Yesu, aho zageze ziramubaza ngo none se kutujyanye bundi wowe uzatugeza hehe, bimeze gute, ibintu nk'ibyo, bundi ingorano niziye, se data wa twese twereka ari hehe. Ariko Yesu yarababwiraga ngo nimuceceke, nimuhumure, byiza biri imbere, byiza biri imbere. Wowe n'Imana iguhamagaye wivuga ngo ibi n'ibi, ngo utangire gushyira mu ndagi uvuga ngo ngo ngiye ngo ndashaka ibindi. Reka da, ibintu by'Imana nejo, kandi ejo h'Imana ntago ari ejo hawe. Imana tugire neza cyane. Hari abantu Imana iha amasezerano bagatangira kuvuga ngo nibize. Ariko Aburahamu yahamagawe afite imyaka 75, ariko amasezerano Imana yamuhaye y'umwana yayabonye nyuma hashize imyaka 25. Imana tugire neza cyane. Rero nukuri niho Imana yamusezeranyije umwana afite imyaka 75, umwana muhabwa afite imyaka 100. Murumva ko ari ikintu gikomeye. Rero ejo h'Imana hatandukanye n'ejo hawe, nabyo kandi tukabikomeza. Imana ibonye ko Aburahamu ayemereye, nibwo yamusezeranyije amasezerano. Icyambere iramubwira ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye. Bishatse kumvikana yuko ntago bari ubwoko bukomeye, abantu bahora mu bigirwamana se inyungu zabo zari iziye. Ariko Imana yamubwira ngo ukimara kunyumvira nzakugira ubwoko bukomeye. Byari impanguhe. Ari abantu bazi yuko ibintu duhabwa, ibintu abakozi b'Imana bahabwa, ibyiza tubamo, imigisha duhabwa, tuba twarayikoreye. Ni ukuri, ni imigisha umuntu ahabwa agenda abona mu isi aba yarayikoreye. Aburahamu amaze kumvira Imana yaramubwiye ngo niwemera ukagenda, niwemera ugasiga inzu ya so, niwemera ukavayo, niwemera ugatera intambwe ugatambuka, nzakugira ubwoko bukomeye. Imana ishimwe cyane. Imana igihindura amateka y'ubuzima bw'umuntu iyo yayumviye. Imana ishimwe. Cya kabiri, nzaguha umugisha. Umugisha Imana itanga utandukanye n'uw'abantu, kuko umugisha Imana itanga nta mubabaro yongeraho. Ntabwo bishatse kuvuga yuko umuntu uhamagaye adahura n'ibibazo, ariko ibibazo biraza tukabibona nk'ibibambwe, bikamera nk'amazi aseseka ku rutare akameneka. Twaramaze gusobanukirwa yuko iyo ibibazo bije biba bihetse igisubizo. Icyo gihe rero iyo bije, umuntu uhamagawe n'Imana amenya uko abyitwaramo, kubera yuko muri ibyo bibazo Imana ibiguheramo umugisha wo kwihangana. Imana itugire neza cyane. Cya gatatu, nzogeza izina ryawe. Nzogeza izina ryawe. Izina ryawe birashoboka ko utarahamagarwa n'Imana ryari ripfundikiriye ahantu mu icupa, ritabasha gusohoka ngo ryumvikane abantu baryumve. Ariko Imana imaze kuguhamagara iraryogeza ikarishyira hejuru, ukaba wifuzwa n'abantu benshi, ikogeza izina ryawe, abana bawe bakamenyekana, nawe ubwo ukamenyekana. Imana itugire neza cyane. Uzaba umugisha, umuntu akaba umugisha, ugukoze akagira umugisha, ugutambutse akagira umugisha, ahura yakaboneka umugisha. Haleluya. Turabizi neza mu ngero nyinshi. Elisa yatambutse ku mugore w'umushunemukazi, yari yarabuze umwana w'umuhungu. Umugore amubonye abona ni umuntu w'umugisha, abona uyu muntu yahamagawe n'Imana, aravuga ati ndagukomeraho, amwubakira kumba hejuru, aravuga ati ujye ucumbikamo umuntu w'Imana. Kubera yuko Elisa yari umugisha, haraho tugera tutajumva, ukaba uri umugisha kabisa. Umugore w'umushunemukazi aramubwira ngo akakumba ndakakubakiye, ujye ukabamo, ujye ugacumbikamo nta kibazo, agashyiramo ameza, agashyiramo ibintu byose. Uwo Elisa aba umugisha muri urwo rugo. Aramubwira ngo ni ukuri, kubera icyo ukoze
umwaka utaha nk'iki gihe uzabyara umwana w'umuhungu. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Ngo uzaba umugisha, icyo uvuze cyose kikabaho. Hari abantu batwibeshaho, hari abantu bibesha ku bantu bahamagawe n'Imana, ariko umuntu uhamagawe n'Imana nukuri nushaka umwikomezeho, kuko uzamugiriraho umugisha, azakubera umugisha, azakubera umugisha. Imana ishimwe cyane. Aricyo cya gatanu, ngo kandi uzaha umugisha abazakwifuriza umugisha. Uyu mugore w'umushunayi mu kazi yifurije umugisha Elisa. Elisa nawe amuhesha umugisha, amuhesha ikintu yari yarabuze mu muryango. Birashoboka ko atasinziraga kubera ko nta mwana yari afite ikibazo gikomeye, ariko Elisa hageze yamubereye umugisha. Amahoro araboneka, ibitotsi biraboneka, ibyishimo biraboneka, kunezerwa umva biraboneka. Imana ishimwe. Kandi uza kuvuma nange nzamuvuma. Cyo ni cya gatandatu. Reka mbabwire, umunyamugisha ujye umwitondera. Ntukajye upfa kumubwira ibyo ubonye byose, ntukajye upfa kumwinjirira ngo umubwire ibyo wumva uko ubyumva n'uko ubishaka. Umusuzugure, umutuke, vana igitutsi mu kanwa, kuko nutinyuka ukamuvuma, nutinyuka ukamubwira nabi, ni automatique icyo umukoze kizahita kirukanka kigendane n'igihano cy'Imana. Imana itugire neza cyane. Ngo kandi muri wowe nimwe amahanga yose azahererwa umugisha, ariho nanjye ndi umugisha mfite wa Aburahamu. Nukuri nanjye ndi mu rubyaro rwiwe, nanjye ndi mu banyamugisha. Imana ishimwe cyane. Mu by'ukuri rero nshuti zanjye, Aburahamu yumviye Imana, arayumvira aragenda. Kuko nawe ibi bihe ukwiye kumvira Imana, akora ibyo Imana yamubwiye. Ariko reba nukuri igihe Imana yagushakashakiye. Ariko disi we wamba bari ukumvira Imana nshuti yanjye, ibintu urimo wabivuyemo kweri. Wa muhungu we ko ufite imbaraga, ko imbaraga za gisore Imana izikeneye, ko wavuga ubutumwa ibintu bikagenda neza, ko wateranya abajene bagenzi bawe ukababwiriza ubutumwa bikemera, ko Imana nta kintu itagukoreye, ko nukuri yagucishije mu bintu bikomeye cyane ugasinda ntugwe muri ruhurura, nukuri ukajya mu madeni Imana ikayakurinda ntibagukubite ngo bakuvane mu iryinyo. Wambabariye ko Imana ihora ikubwira kwikorera, wakwihanganya ukava muri ibyo urimo. Imana yabwiye Aburahamu ngo nave muri uriya Bakaludaya. Va muri icyo kigare nawe, va muri icyo kigare, va muri ibyo bintu bidafite umumaro. Amagambo usohora mu kanwa kawe ateye isoni no kuyavuga, bivemo. Ukumva umwana w'umuhungu ufite ubwenge asohoye ikigambo n'abashumba b'iki gihe batakivuga. Ese muzi ko n'abashumba b'ihene hari ibigambo batakivuga? Va muri ibyo please, va muri ibyo nshuti yanjye, va muri ibyo. Va muri ibyo, uve muri icyo kigare, va muri icyo gihiriri, va muri ibyo bintu urimo, va muri abo basinzi, va muri abo basambanye, va muri icyo kikundi kitubaha Imana. Kandi nyamara ikibabaje nuko n'abantu muri kumwe barayizi Imana ariko ntibashaka kuyubaha. Ariko Imana irashaka kugukoresha nshuti yanjye, irashaka gukoresha wa mugabo we uhora mu rusimbi. Ujya mu rusengero ukava ujya mu rusimbi, ujya mu rusengero ukava ujya muri biyari, ujya mu rusengero ukava ujya mu bintu bitaha Imana agaciro, ukajya mu kabari. Nyamara ukunda Imana, ariko Imana igihe cyose imaze gushaka nukuri irashaka kuva mu ibyo ngibyo kugira ngo izaguha umugisha, kugira ngo ibintu by'iwawe byose byisibye byose bifunguke. Ni wowe ufite urufunguzo, ni wowe ufite urufunguzo wenyine rwo gukubita mu rugi rugafunguka, kubera yuko ni wowe wifungiye amazi n'umuriro. Imana tugire neza cyane. Hari ahantu na hamwe nabaye, hari abagabo bakina urusimbi. Nukuri ngiye kumva numva kubera ko babariye kenshi, numva ngo umugabo umwe yatanze umugore wiwe, umugore arahukana, urugo rurasambuka. Imana tugire neza cyane. Imagine nawe urumva icyo kibazo. Va muri ibyo bintu urimo, nukuri va muri ibyo bintu urimo, usiga abo bantu nkuko Aburahamu yabwiye ngo asige inzu yasi, asige umuryango we, usiga abo bantu bose ubasige. Imana tugire neza cyane. Ikintu bita gusiga ni ikintu gikomeye. Biratangaje kubona umuntu ayifuza umugabo, agasengera umugabo ati Imana wankoreye ubukwe, Imana wankoreye ubukwe. Ariko Imana yamara kuguha umugabo ugatinyuka ukavuga ngo ntago wamusiga mu gitanda ngo ugende gusenga, ujye kurara mu masengesho. Ni wamusiga mu gitanda ngo ujye muri nibature, nawe wa mugabo ukagundira uti madamu. Imana tugire neza cyane. Ariko umwanya umwe
akanya gato kujya muri nibature akagaruka mu rugo, kujya mu masengesho muri overnight y'ijoro rimwe mu cyumweru, kurara muri overnight ijoro rimwe mu cyumweru, indi minsi 6 murarana mu buriri. Imana itugire neza cyane. Reka mbabwize ukuri, hari abantu bafitanye urubanza n'Imana, ariko Aburahamu yabwiye ngo nasige. Niba utagize ibyo usiga kanya gato ngo ujya mu nzu y'Imana, nukuri bizakugora, bizakubera ingorane. Imana irashaka abantu bafite umuhamagaro ngo bongere babigarukemo. Ongera ugaruke mu murimo w'Imana, ongera ugaruke ku rufatiro, ongera uhagarare neza mu muhamagaro, kubera yuko abantu benshi barihamagaye kandi bagiye kudomina abahamagawe n'Imana. Ndababwiza ukuri, abapastori barahari benshi hano hanze, aba bishop, aba apotre. Umuntu arakizwe uyu munsi bugacya yabaye apotre, umuntu akizwe uyu munsi akabahita ba revera pasteur, umuntu akizwe uyu munsi agahita ba representer legal. Ariko Uwiteka Nyiringabo we ararepresenta iki? Ararepresenta umugore we n'abana. Imana ishimwe cyane. Akaba representer legal w'umuryango we, abana be n'umugore we. Imana turengere. Akaba bishop bishop afite itorero rimwe ry'abantu 10. Imana tugire neza cyane. Akaba apotre ngo ni intumwa atararenga na nyumba 10, atararenga n'umurenge, agahita abapotre. Imana tugire neza cyane. Intumwa yaheye. Rero abantu bihamagaye bafite force zikomeye cyane zigiye kudomina bahamagawe n'Imana kubera ko babivuyemo. Ariko ndakwinginze, gira ibintu siga wongera uhagarare neza, kubera yuko Imana yavuze ngo igiye kuguhindura ukomeye muri yo quartier, igiye kuguhindura ukomeye muri abo bantu, igiye kuguhindura ukomeye kandi uzahindura byinshi. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Aburahamu arahaguruka, ariko Aburahamu Imana yamuhamagaye wenyine, ariko agiye guhaguruka ahagurukana na Setera ndetse ajyana na mwene wabo witwaga Loti. Ariko Imana ntabwo yigeze imubwira ngo nahagurukane nabo. Arangije papa we Tera icyakora kubera ibyo bigirwamana ngira ngo yagiye abijyanye, yaramuhagurukanye kubera ko yamukundaga. Reka da, umamagaro w'Imana se n'ibyo urukundo rw'umuryango wari cyo biyibwiye. Nta kintu biyibwiye. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana litubwira ngo yizatandukanya umwana na nyina, itandukanya ababyeyi na itandukanye. Nta kintu biyibwiye. Ntabwo ari kujyana na Tera, yagombaga kumusiga, ariko arangije aramufata. Birashoboka yuko Tera yagiye akajyana na bya bigirwamana byiwe ngo agenda acuruza. Imana tugire neza cyane. Ariko Imana ibona ko bidashoboka. Tera yaguye mu nzira arapfa aragenda. Imana tugire neza cyane. Hari ibintu Imana igenda idukuraho. Iyo twahamagawe n'Imana, hari ibintu Imana igenda idukuraho. Hariho n'igihe umuntu akwanga, umuntu akakwanga ukababara, ukavuga ngo ye baba we ngo umuntu aranyanze, ngo ubuse koko, ngo rwose, ngo kucyanyanze, ibintu nk'ibyo. Wasanga Imana iri kumugukuraho kuko utazi ibyo yari kuzago ntabwo uzakagari kuko uzakuzanira mu gihe kiri imbere. Umuntu akagenda akava mu rusengero agasohoka akirukanka akagenda, ukababara ukirukanka ukajya kumuzana, ni byiza. Ariko banza usenge n'umuntu agiye utamwirukanye. Niba umuntu umukristo agiye utamwirukanye, banza usenge mbere yo kujya kumugarura. Buriya wasanga hari ibyo Imana igukijije, wasanga ari kuzari kubita hasi ejo rikapfa rikanibagirana. Imana tugire neza cyane. Aburahamu papa we yaguye mu nzira, aragenda baratandukana, akomezanya na Loti. Baragenda, ariko ngo muri icyo gihe Loti yari afite amatungo yiwe, na Aburahamu afite amatungo ye n'abashumba. Ngo abashumba bagirana amakimbirane, bakajya bahora batongana. Nukuvuga ngo Loti bahoraga mu manza zitarangira. Aburahamu akabura ukuntu asengera ibyifuzo bye, yari umunyamasengesho, akabura ukuntu aganira n'Imana, akabura ukuntu n'Imana agiye kumuhamagara kamemu imubwiye ngo nahaguruka agende, yagiranaga ikiganiro nayo imubwira ngo ubu tugeze aha, ejo tuzatugeza aha n'aha, ibintu nk'ibyo. Aburahamu abura ukuntu asengera ibyifuzo. Abakristo benshi bahawe amasezerano, abakristo benshi barahamagawe, abayobozi benshi barahamagawe, bahamagarwa n'Imana, ariko kubera ibintu bahagurukanye Imana itishimira, bahora mu ntambara. Umva, hari igihe umuntu ahora mu ntambara kubera ibintu yikururiye.
umuntu akikururira umukristo, umuntu akamushyira muri komite nyobozi, byarangiza agahora mu ntambara z'uwo mukristo, agahora mu ngorane z'uwo mukristo kubera ko yamushyize muri komite nyobozi. Imana itugire neza cyane. Imana idufashe. No mu gihugu nuko bya bindi nababwiye by'ikene wabo, by'ikene wabo, Loti yanze kubasiga kubera ikene wabo ariko bamubera agati gahanda. Icyo cyene wabo, icyo cyene wanyu nicyo kizakuzanira ingorane mu byo ukora, muri iyo ofisi yawe, muri iyo company yawe, aho ngaho waho. Icyo cyene wanyu, icyo cyene wanyu, icyo cyene wanyu nicyo kizakuzanira ingorane. Abo ngabo wahamagaye nibo bazamva, nibo bazakwiyicira. None se Yesu arabandi bamugambaniye? Nta bandi bamugambaniye, ni intumwa ze. Nibo da, nibo rwose. None se Yosefu hari abandi bamwanze, hari abandi bamugurishije, hari abandi bigeze bakubwira ko hari umuntu uvuka handi hano waje kugambanira Yosefu? Ntabwo ari bene wabo se? Ntabwo ari abavandimwe be? Ikene wabo, ikene wabo. Imana idufashe cyane. Rero ngo aho kugira ngo aganire n'Imana akaba ari mu matiku. Umva nkubwire, hari ibihe byawe byo gusenga byacogoye, kubera yuko hari ibintu urwanye nabyo muri ibi bihe bikomeye cyane, ariko birasabwa ngo nawe ufate ingamba nshya, ufate umwanzuro ukwiriye. Umunsi umwe Aburahamu abonye yuko amatiku y'abashumba ba Loti n'abiwe agiye kumutesha umutwe, agiye kumutera stress, kandi agiye kumudindiza mu rugendo, ahita ahamagara Loti aramubwira ati reka tugire ikintu dukora, hari kantu twakora kandi kakatubera keza. Ntabwo dukwiye kujya duhora dutongana. Buriya nubona abantu batandukanye, ukabona abantu batandukanye bombi ubwabo bakabiganiraho, ntukabyivangemo, haba hari impamvu. Arangije aramubwira ati igihugu kiri imbere yawe, hitamo aho ushaka, hitamo aho ushaka kujya, nanjye ndasigarana ahasigara. Imana itugire neza cyane. Arangije Loti ahitamo ikibaya cyiza cya peteroli, umva cyiza, ni nkubwira ngo cyiza ubyumve. Ahitamo icyo kibaya, aravuga ati nicyo mpisemo. Arangije amusigira ahandi ngo habi. Aburahamu hasigaye hari ibiti bikomeye, bitare bikomeye, mbese yarasigaranye kote imeze nabi cyane. Ariko hari ikintu cyamuhumurije, aravuga ngo nta kibazo Loti, genda kabisa, genda muri icyo kibaya cy'Isodomu n'i Gomora, niko cyitwaga, nanjye ndasigarana hariya hantu. Yari afite ibanga ry'uko yahamagawe n'Imana, kandi ikamubwira ngo izamuha umugisha, kandi izamugira umugisha, aho azagera hose izamuhera umugisha. Aravuga ngo ndagiye na confidence, ningera muri hariya hantu nubwo hameze nabi, Uwiteka we uzahampera umugisha, uzangirire neza, uzanyiteho. Haleluya. Reka mbabwize ukuri, abantu bahamagawe ahantu hose Uwiteka Imana yakohereza, ahantu hose hari imbere, ahantu hose hahagarara imbere yawe, ni ukuri Uwiteka Imana arahakugabiza. Ahatari inzira hakaboneka inzira, hatari umuryango hakaboneka umuryango. Umva, aho abantu bananiwe, ibintu byananiranye wowe ukabikora bigakunda, ni ukuri ahari ibitare hagahinduka amasoko, ibintu byose bikagenda neza, kubera ko turi mu muhamagaro w'Imana. Reka mbabwize ukuri, mwicika intege. Abari mu muhamagaro w'Imana mwicika intege, Imana yacyafite umugambi mwiza kuri mwebwe. Imana ishimwe cyane. Aburahamu yagize ubwenge, aravuga ati reka ntandukane na Loti. Reka mbabwize ukuri, uyu munsi tekereza neza, ikubaganya utekereze neza, wibaza ikintu gihora gituma udindiye mu muhamagaro, udindiye mu mpano y'ubuhanuzi, kubera yuko hari ibintu bikudindije, hari ibintu bikudindije, usigaye uvangirwa kubera ko hari ibintu bikudindije. Mbese ni ibiki? Wasanga hari amatiku yo kuri Facebook, wasanga hari amatiku yo kuri Instagram, wasanga hari amatiku yo kuri telefone. Ibyo ngibyo wakoherereza wa mukobwa we, ibyo ngibyo. Reka mbabwire, urubyiruko rwacu rwo rufite ibibazo bikomeye cyane. Hari urubyiruko rwahamagariwe gukorera Imana, ariko ibintu babamo, amajoro yabo n'ama video call, hari igihe tuvuga ngo abantu ngo ntibasambana, ariko mu by'ukuri ubusambanyi buri ku matelefoni, mu rubyiruko wenda no ku bandi simbizi, ugasanga neza ibintu birakomeye cyane. Umuntu akakoherereza akantu, umuntu akakoherereza ibintu bavana kuri Facebook, hehe ibintu nk'ibyo, ukarara muri ibyo bintu, ukaba muri ibyo bintu. Imana itugirire neza cyane.
reka mbabwize ukuri, hari ibintu bitumye upungukirwa, hari ibintu bitumye ugabanyukirwa mu mwuka, ugabanyukirwa mu gakiza, hari ibintu bitumye amasezerano yawe atinda gusohora. Reka nkubwire, itubyirukane, ubibwira uti imbere ya muhitemo mugenda aho mushaka. Imana itugire neza cyane. Reka mbabwire, Loti amaze gutandukana na Aburahamu yagiye aho hantu, ahabyaza Imana imuha umugisha, ahabyaza umugisha, hamubera heza. Mu by'ukuri ahinjira abonaga nta kintu kizahava kizima, ariko hageze hahise hamubera heza. Imana irongera imuha amasezerano meza mu bice 15, irongera imubwira andi masezerano adasanzwe. Hari Imana ishaka kongera kuvugana nawe, hari Imana ishaka kongera kuganira nawe, ariko banza utandukane n'ibyo wahagurukanye mu muhamagaro. Banza utandukane nabyo, banza ubireke, ubisezerere. Numara kubisezerera, Imana irongera ivugane nawe andi masezerano mashasha. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ndashima Imana yo mu ijuru. Nukuri Imana iherutse kongera kumbwira amasezerano ntaherukaga kumva. Imana igeze kumbwira amasezerano meza nukuri. Burya turakizwa tugahabwa n'amasezerano, ariko amasezerano yose, aya kubaka amazu, ayo kubona umugabo, ayo kugirirwa neza, mbese amasezerano y'ibintu bisanzwe tubona, urumva turayahabwa. Ariko udahawe isezerano ry'ubugingo, nukuri burya ubu umva nukunyagwa zigahera, nabyo wakagombye kubimenya. Imana rero yagiye inyereka, ubundi ngewe muri kamere yanjye umuntu amanurira ibintu ngene namaze kubyibonera ubwanjye. Sinshima ko umuhanuzi aza kumbwira ibintu ntazi, ntago ari byo, kuko ubu ngubu n'abahanuzi baravangiwe 90% baravangiwe, hasigaye nk'icumi. Imana itugire neza cyane. Murambabarira abahanuzi 10 nge niryo numva risigaye, 90 n'abavangirwe nyine bari muri bwa bwami, kandi bitwa abakristo bakora n'imirimo y'Imana. Imana itugire neza cyane. Ariko nge mu guhamagarwa kwanjye nahamagawe mu by'ukuri n'abahanuzi bazima rwose beza benshi, ariko muri ngewe nishyizemo yuko ngewe umuhanuzi azageza kumbwira ibintu nge namaze nzi ngewe ubwanjye. Noneho umuhanuzi araza aramanurira ibintu byinshi, ambwira ko Imana izanyubakira nta nzu nari mfite, ambwira yuko Imana izankorera ubukwe, ntabwo natekerezaga ko nakongera kubona umugabo. Ambwira ibintu byinshi cyane, amasezerano menshi. Ambwira yuko nzajya mu bihugu byo hanze, imbwira yuko Imana imbwira ko izantambagiza amahanga, imbwira yuko izamurundira urubyaro. Ntabwo nukuri imbwira ibintu byinshi cyane, ariko agerekaho ikintu gikomeye cyane. Arambwira ngo mwana wanjye, kandi ngo nukuri nzaguha ubugingo buhoraho. Numva shimye Imana. Agwa buhanuzi nawubonye muri 94, muri 94 yenda kurangira, mu kwezi kwa 11 niho nabonye amasezerano. Mana we, numva nshimye Imana, numva ndanezerewe. Ariko hari ibyo Imana yaragiye inyereka mbere ngiye ubwanjye mu nzozi. Imana ishimwe, numva ko nezerewe, numva nishimye, numva ndanezerewe, numva bihuje n'ibyo nanjye najyaga mbona. Ejo bundi muri iki cyumweru, mu cyumweru gishize, umuhanuzi arongera arampanurira, arambwira amagambo menshi, ubuhanuzi bwinshi. Arangije arambwira ngo mwana wanjye, ngo nukuri, ngo hari isezerano nagusezeranyije ry'ubugingo, ngo ntabwo nigeze njibagirwa, ngo ndongeye ndakubwiye ngo uri umunyabugingo, nzabana nawe mu gihugu cyo mu ijuru. Numva ndanezerewe, numva ndashimye, numva ndishimye cyane. Nari ndi mu masengesho y'iminsi 7. Nukuri numva nguwe neza, ndavuga ngo Mana yanjye urakoze. Nanjye hari uko najyaga mbyumva nkabyiyumvamo, ariko numva nongeye gukomezwa n'Imana yanjye. Rero mbabwiza ukuri, bantu bahamagawe n'Uwiteka Imana, ni mukomere. Imana yacyafite umugambi mwiza ku bugingo bwanyu. Imana yacyafite umugambi mwiza mu murimo w'Imana muyoboye. Imana yacyafite umugambi mwiza. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Gusa nimugira ibintu mutandukana nabyo mu murimo mukora, Imana izabana namwe. Reka mbabwirize ukuri, hari igitabo cy'umugenzi cyanditswe na Bunya, yanditse amateka y'umugenzi ujya mu gihugu cyo mu ijuru, ingorane ahura nazo.
ayandika igitabo asobanura ukuntu yeretswe cyangwa se yahishuriwe ukuntu ngo igihugu cyari kiri gushya, cyari imbukiro cyari kiri gushya. Babwira umugore we n'abana bati nimuze tugende. Akoze ku mugore waranga aravuga ati ntabwo muri kubona ko umuriro uri kwaka, ati nimuze tugende. Umugore aravuga ngo uri umusazi, twebwe ibyo ubona ntabwo ari byo tubona. Imana idufashe cyane. Inawe uyu nguyu iryo yerekwa yabonaga ari umuntu ufite umuhamagaro, yaragize umuhamagaro. Nuko ngo muri uwo muhamagaro ntago yagombaga kujyana umugore yaranze aramureka aragenda, abana baranga arabareka aragenda. Iyi minsi tugezemo, niba ushaka gukizwa ukabona hari abaguseka, inshuti zawe ziguseka, umugore waguseka, abana baguseka, haguruka ugende. Imana ishimwe cyane. Nukuri tugeze mu gihe cyo gusiganwa, turasiganwa, dute amagara aterewe hejuru, umwe agomba gusama ye n'undaye, ubugingo buterewe hejuru ngo dusame, umwe agomba gusama ubwe n'undi ubwe, agakiza gaterewe hejuru ngo dusame, kuko umukwe araje, umugeni ari hafi kugenda. Nukuri turi mu ijoro rya nyuma. Imana idufashe cyane, turi mu ijoro rya nyuma. Ejo ni ubukwe. Reka nkubwire, isetingemo iyumvemo ko ejo ari ubukwe. Imana idufashe cyane. Kandi ejo ari ubukwe, umugeni aravunika. Ngewe nkora mariage naraye ngenda bunkeraho, naraye ngenda nageze mu rugo mu ijoro ndi nkishakisha ibintu nari ntarabona. Ndagira ngo mbabwire rero ngo gerageza uko ushoboye kose mwene data. Imana ishimwe cyane. Mbunyare arangije ariruka aragenda arabareka, nkuko nawe ugiye kureka ibyo ngibyo ukabisiga. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Ngo aragenda ageze ahantu ngo agera ku isayo gahinda gasaze, ngo agira ubwoba. Hari harimo ibintu byinshi cyane, akandagiye yumva atangiye kugira ubwoba. Isayo gahinda gasaze n'ibigeragezo byinshi. Muri isayo, mu isayo, ikintu kinjiye mu isayo ntago byoroshye. Isayo igakurura, ariko nta kandi yagombaga kuhaca byanze bikunze. Hari ahantu ugera ukumva ugomba kuhaca, hari ikigeragezo kiza ugomba kugicamo byanze bikunze. Imana ishimwe cyane. Arangije ngo yumva ngo ahawe ubwenge, yumva mu mutima hajemo ubwenge bwo gukandagiza ikirenge mpora buhoro gakeya. Ngo yumva ibuye rya mbere arikandagiraho, akandagiza ikindi kirenge yumva ibuye rya kabiri akandagiyeho, yumva birakunze. Akandagira kuri rya gatatu yumva birakunze, akandagira ku rya kane yumva birakunze, akandagira ku rya gatanu yumva birakunze. Arangije arambuka agera hakurya. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Ndaryohewe cyane. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Abantu benshi bari baratinye guca muri iyo sayo gahinda gasaze. Hari ibintu byinshi cyane byitambitse imbere y'abanyamuhamagaro, ariko tugomba kubicamo mu izina rya Yesu, tugatambuka tukagenda. Ibuye ni Kristo arahari, ari muri icyo kigeragezo kugira ngo nukuri dukandagire tugende. Nukuri aca bugufi, n'umugabo mwiza, n'umunyembabazi. Imana ishimwe cyane. Tuzakandagira tugende. Hari ibuye ryo kwizera, hari ibuye ry'ibyiringiro, hari ibuye ry'imbaraga z'Imana, hari ibuye umva mbabwire, tuzakandagira tugende. Yesu yaduhaye intwaro zo kugenderaho. Imana ishimwe cyane. Hari intwaro zo mu kirere, hari intwaro zo mu butaka, hari intwaro zo mu mazi. Niyo mpamvu Imana yavuze ngo, yandikije ijambo iravuga ngo nimuca mu mazi ntabwo azabatembana. Hari intwaro rero zo mu mazi tuzakandagiraho tugatambuka. Hari intwaro zo mu muriro tuzakandagiraho tugatambuka. Danieli babajugunye mu rwobo rw'intare, Yesu yababanjirijemo. Imana ishimwe cyane. Nukuri Yesu haleluya. Imana ishimwe cyane. Hari intwaro z'uburyo bwose. Maze ngo arangije ngo arakandagira ngo narambutse, abantu baratangara, kandi abandi byarabananiye. Ngo arakomeza aragenda. Reka ngere ku musaraba. Agiye kugera ku musaraba, ngo ageze ku musaraba, ngo yarararamye areba hejuru. Yarafite umuzigo yavanye mu gihugu kirimbukiro umuremereye. Ngo arangije ngo araramye arebye ku musaraba, ngo aritegereza, atangira kurira amarira menshi cyane. Atangira kumva rwose hari ikintu agiye gukorerwa, umutwaro umuremereye. Ngo abona abagabo batatu baraje ngo bamugezeho. Imana ishimwe. Abagabo batatu bamukoreye ibintu byiza. Ngumwe ngo aramubwira ngo ibyaha byawe urabibabariwe. Imana ishimwe cyane. Uwa kabiri ngo amuvanamo umwenda w'ubushwambagara, ngo amwambika umwenda wera. Uwa gatatu ngo amuha igitabo cy'umuzingo, ngo arangije amuha n'urwandiko ngo rwo gutsindishirizwa. Uwa kane ngo amusiga amavuta mu ruhanga, ari wo mwuka wera. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ngo agiye
kumva ngo akimara kugera ku musaraba yumvisha cya kizigo cyose kidumbuye mu rwobo rwari munsi y'umusaraba. Nuko ngo arangije ngo yumva araruhutse nibwo abo bagabo bamuhaye ibyo bintu byombi. Umuzingo w'igitabo ni amasezerano, ni ijambo ry'Imana, ni ibyo kurya by'umwuka duhora turya buri munsi kandi tukwiye kurya uko bwije nuko bukeye. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Reka mbabwire, ikanzu y'ubushwambagara bamwambuye ni ibyaha, n'urwo ruzingo rwikubise mu mwobo. Imana ishimwe. Uwo mwenda wera urabagirana w'igitare ni imirimo myiza, ni agakiza kuzuye imirimo myiza, kuzuye imbuto ngo tuzamenyera ku mbuto zabo bera. Imana ishimwe. Umuzingo w'igitabo ni amasezerano, nuko amavuta yo mu ruhanga bamusize nukubatizwa mu mwuka wera. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane. Nuko ngo arangize ngo agenda anezerewe, ngo avuga ngo ndashima umusaraba, ndashima yamva nziza, ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu. Imana ishimwe cyane. Ngo iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha, ntihagira ikibasha kumara umubabaro. Imana ishimwe. Ngo kugeza ubwo nageze ahantu heza cyane, ngo hangiriye umumaro ntazibagirwa ukundi. Haleluya. Ngo nabonye urwandiko ngo rw'ijuru, ngo rutari urw'itorero, ngo abagabo batatu yarabonye baramuhumuriza, agenda aririmba yuzuye umwuka wera. Reka mbabwize ukuri, hari ibiranga umukristo, hari ibiranga wakuyeho umutwaro, hari ibiranga umunyamuhamagaro. Iyo wamaze guhamagarwa wumva hari ikintu kikuvuyemo, wumva hari ikintu gigusohotsemo. Imana itugirire neza cyane. Nta mwanya dufite ngo tubivuge, ariko nkimara gukizwa numvisha hari ikintu kinsohotsemo. Haleluya. Wumva umeze nk'ubyaye ikintu, ukumva urakibyaye, ukumva hari ibindi bintu biri muri wowe, ariko abantu ntibabibona. Nicyo kibabaje. Ni ibintu bibonwa nawe, ni ibintu wumva wenyine, abandi bantu ntago babyumva. Niyo mpamvu kubisobanukirwa cyangwa bisobanurira umuntu ntago byoroshye. Mukristo arakomeza aragenda, ngo arangije ngo ageze imbere, ngo ahura n'abagabo batatu ngo baziritse. Imana yo mu ijuru itugirire neza cyane. Abagabo baziritse iminyururu, ngo umwe ari ruhangara, undi ari bute, undi ngo umwe yari ruhangara, undi ari bute, undi ntago mwibuka neza. Imana itugirire neza cyane. Imana idufashe. Nuko ngo aragenda, ngo arababwira ati ariko si koko mwa bantu b'Imana mwe ntago mwakwemera nkabazitura tugakomezanya urugendo. Ngo barangije ngo baramubwira ngo reka ngo ntabwo twakomezanya urugendo, ntabwo byashoboka. Imana idufashe cyane. Imana itugire neza cyane. Iyo ujya ntabwo tuhazi, nta nicyo binatubwiye, twebwe upfiki. Arabwira ati ariko nukuri mwari mukwiye kuza tukagenda, kuko ahangaha muzahahurira n'ingorane. Imana idufashe cyane. Rero umwe yitwaga Muswa, undi yitwa Ruhangara, undi yitwa Buti. Baramubwira ngo wituzitura ntacyo bitwaye. Uyu Ruhangara rero ashobora kuba ari wowe basubirizaga, kuko Muswa we ntiyamenya n'ibyo avuga. Hari abantu babaswa mu itorero, umuntu akaba ari umuswa. Baba we wamubwira ibintu ntiyumve, ukabona ubuswa n'ubuswa bwe nyine. Imana itugire neza cyane. Ruhangara wakaba azi kuvuga, ari ntoza azi kuvuga, ariko nta n'ikizima avuga. Nta kizima avuga. Baruhangara ntibatinya abashumba, ntibatinya aba bishop, ntago batinya, nta muntu batinya. Ni baruhangara nyine. Nuko turabagira mu itorero, ariko mujye mubarika nta kibazo. Undi witwa Bute rero nawe nuko kavuga ati reka ni babandi nyine babwirwa niba turereka da igitotsi ni igitotsi, babwirwa kujya muri overnight bakazana uduhamvu tw'amafuti, babwirwa amasengesho y'iminsi 3 ngo ntago nasenga ndwara igifu kandi nta n'igifa rwara. Natwe turasenga kandi nukuri igifu kikaza ukagihereza amazi, amaraso ya Kristo, ukumva urakize. Imana itugire neza cyane. Babute nabo baca abantu intege, baca abantu imbaraga. Imana yo mu ijuru itugirire neza cyane. Nuko ngo Mukristo arabareka arigendera, asiga bazirikiye aho ngaho kubera ko banze yuko abazitura. Hari abantu banga kuziturwa, hari abantu baziritse iminyururu. Umva mbabwire, ni baba bavuga ngo mamfu nta kintu bimbwiye, wowe ufite iyo ujya agenda, nanjye nzi ko ngenda, nanjye igihe kizagera ngende. Ngo igihe kizagerere gana, igihe kizagera nzagenda, ariko igihe kuki Imana igihe. Hari abantu bahora bavuga ngo igihe cy'Imana kizagera, ariko igihe cy'Imana ubuse koko wirengagije ko hari abantu wabonye barimbutse, ngo yari wo kurimbuka. Ariko Uwiteka Mana gitubabarira nukuri. Ngo arakomeza aragenda arata, ngo nuko ngo ageze imbere, ngo abona abandi ubundi nta bantu bigeze babera mu Kristo abantu bazima, keretse byiringiro keretse byiringiro na Mwizerwa nibo bamubereye abantu bazima bonyine gusa, nibo bonyine. Ariko abandi yagiye ahura n'ibihanda byinshi cyane. Reka mbabwire mu nzira tujyamo nk'abanyamuhamagaro, mu bupasteri, mu budiakoni, mu baririmbyi, mu bahanuzi, duhura n'ibihanda.
duhura n'ibihanda. Ariko reka nkubwize ukuri, abo bantu Bibiliya avuga ngo dukunda abantu bose, niko mpora mbabwira, ariko twe kubagira inshuti. Ujye ureka kubagira inshuti, ureke kubiyizeza cyane ngo bashyire mu mutima wawe. Gira ahantu umukrasa kandi umuganiriza, ukomeze umubwire iby'ubugingo, ariko we kumwirundumuriramo ngo umugire inshuti y'inkoramutima. Imana idufashe cyane. Nkuko Yesu yari afite Petero na Yohana na Yakobo, ni nako Mukristo yari afite Mwizerwa na Byiringiro. Imana ishimwe cyane. Nawe ushake Mwizerwa na Byiringiro, aba ari wowe wigumanira. Imana ihabwe icyubahiro. Ngo nuko aragenda, ngo arangije, ngo arongera ahura n'abandi, ngo ahura na Gihanda Bwihebe. Yahuye na Gihanda Bwihebe. Ni ukuri Mana Nyagasani we, Gihanda Bwihebe na nta bwenge. Mana Nyagasani, nako na Ndyarya, Gihanda Bwihebe na Ndyarya bahuye. Arababaza, tese muvuye hehe? Ngo tuvuye ngo mu gihugu kirimbukiro, ngo turagana ngo ku musozi Siyoni. Aragara, tese ko nigeze mbona muca mwisaga Gahinda Gasaze, mwanyuze mwaciye kwirembo rirasukirwaho? Baramubwira ngo umva ibyo katubaza kakagabo kanajuho. Batwita banajuho, bakatwita, baradutuka, bakadutuka ibitutsi byinshi bitandukanye. Mana we, baramutuka bati upfikise aho twanyuze hose, se birakureba. Agakiza kacu se uragashinzwe? Niwe ushinzwe se gupima agakiza? Wabwira umuntu ariko waretse kwibona, waretse ubwo busambanyi, waretse ubwo businzi, waretse ubwo bwibone, waretse kuvuga ibintu waretse ibintu bya politike kubicumuriramo. Politike ni nta kibazo, ariko niba utayicumuriramo sava. Abayirimo b'Abakristo ntago nabarenganya, ni muyigemo rwose musonge mbere. Ariko abayirimo bacumuzwa, bacumura, bakirwa batukana, bakirwa bagira bate, bacira abantu imanza, naba umva ibyo byakunaniye bivemo, umurokore bigira inzira. Nuko arangije bati rwose ntabwo, nukuri abo bantu bakwiriye gufata decision. Imana idufashe cyane. Baramubwira bati nta kintu ukwiye kuturebaho, aho twanyuze hose turamaze, icyo tuzi nuko tugana mu ijuru. Abakristo bose bazi ko bagana mu ijuru, ariko Abakristo bose ntago bagana mu ijuru. Hazajya abakijijwe. Imana itugirire neza cyane. Hazajya abakijijwe. Uwiteka Imana tugirire neza cyane. Ngo noneho rero arangije aravuga ati nyamara ntago nababonye n'ukuri. Bati ntacyo rero utushakaho twihorere. Mihango y'idini aramubwira tese, aramubaza Mukristo aramubaza, none se warakijijwe? Ati narakijijwe rwose. Ba mihango y'idini baba barakoze ibintu byose, arakizwa, akabatizwa, agahabwa Eucharistia. Imva niba ari umusilamu akora ibintu byose by'abasilamu, agasenga 5 ku munsi, ariko gukora iby'ubusilamu busaba bikanga. Niba ari umudivantiste isaba atarayubahiriza rwose, ariko kugira ngo uzabone imbuto kuri we bikanga rwose. Nta nicyo akora, ntiyakora n'icyaha ku isabato pe, ariko reka isabato izarangire aza kugira ati sha nguteze ku isabato yarangiye nzakwereka. Isabato yarangira koko, nuko akagarura ya paje, ibintu bigakomera. Imana tugire neza cyane. Yaba umupantekote nawe rero ati rwose ibi byose akambara ijipo igeze ku birenge, agapfuka amatwi n'igitambaro. Mana yo mu ijuru, ariko ibiba nuko nawe urabizi. Imana tugire neza cyane. Abo ni ba mihango y'idini. Arangije arabwira ati karere kambihorere. Baragenda bagera ku musozi biruhanya. Arabwira tese baramubwira bati rero ugiye kutwemeza yuko umusozi urawuterera? Uzabo ngabo ndakubwiza ukuri we. Umva ba mihango y'idini bagira amagambo y'agacunaguzo n'abantu nta bwenge. Imana itugire neza cyane n'abandyarya. Arangije ngo arabwira ati ngenda uterera. Bati kazi kwihamya kakagabo. Niko umuntu avuga ngo niba umuntu apfaka yakavuga ati ngewe nzabyihanganira, bagatangira kumutega iminsi. Uzabyihanganira se uzabishobora? Ntago wabishobora. Imana itugire neza cyane. Ntago wabishobora nibyo wihamye. Imana iturengere cyane. Bakagutega iminsi wapfushije umwana, bakagutega iminsi wahuye n'ikigeragezo runaka, bakagutega iminsi umuryango wakwanze ngo uzabivamo ujye mu bapfumo, bakagutega iminsi umva nibagutega iminsi uzababwire yuko uzabishobora. Imana tugire neza ko ufite Kristo uzagushoboza. Imana ishimwe. Mu Kristo ngo atondagira umusozi bararamye bamureba bamwitegereje, ngo arangije ngo arananirwa hafi gusubira inyuma nk'akadenesi ngo agenda bikubiteho.
arangije ngira ngo yabwiye Imana ati Mana mfasha utankoza isoni, Mana mfasha n'ukuri ntakorwa n'isoni bene data we, n'ukuri nimusenga Imana. Ikigerageza cyose uciyemo ugenda uyica mubwira Imana ngo Mana singakorwe n'isoni, Mana singakorwe n'isoni, Mana singakorwe n'isoni, kubera yuko hari inyuma hari abantu, ahangaha inyuma hari abarokore, hari ngirwa abarokore zinyasamiye, hari ngirwa abarokore ziteguye kunseka, hari ngirwa abarokore, maze ngo Imana iramubwira ngo genda maka. Haleluya. Hari ukuntu ushobora hari strategy zindi zidukoresha mu kigeragezo, ibintu bibaye ibindi ngo atangira gukamba agendesha amaguru n'amaboko, arazamuka niba arafataga ibyatsi, niba arafataga ashinga inzara, umenya yarageze y'inzara zavuyemo. Imana idufashe. Abagabo batangiye babonye yunamye ari kugenda maka, baravuga bati shakira munaniye rwose pe, aragaruka bivuyemo. Ubupfakazi buranze pe, agiye gutega nkatwe. Ubupfubyi buranze rwose, agiye gutega abindaya nkatwe. Ibintu byose burase abapfumu ntabagiyemo se. Urabona koko mu byukuri zira inzangano zo mu muryango ukuntu bigenze, agiye kujya mu bapfumu. Ibintu byose buraguhomba kungana kuriya, azajya mu bapfumu bamuha imiti. Imana tugire neza cyane. Ariko komera, warahamagawe, komera. Arazamuka akomeye ngo arangiza abona ararenze. Bo ntumbazi yo baciye ntago bigeze baca kuri wa musozi biruhanya. Ariko reka nkubwize ukuri, hari imisozi twashiriwe imbere nk'abahamagawe, tugomba kwicamo uko byagenda kose, tukihangana, kuko Imana idufiteho umugambi mwiza ku buzima bwacu. Imana ishimwe cyane. Hari umugambi Imana idufiteho nshuti zanjye. Ngo ageze hejuru ahasanga akazu, arangije akaruhukiramo, afata umuzingo w'igitabo arisegura. Amaze kwisegura araryama n'umunaniro mwinshi, bitatu byinshi, nuko araruhuka rwose. Imana ishimwe. Wa mupfakazi wavuye mu bupfakazi, wa wundi wabonye umugabo, wa wundi w'umushomeri wabonye akazi, wa wundi bangaga bagarukiye. Imana idukirire neza cyane. Ngo arangije aryamira wa muzingo w'igitabo, yikanguye ngo arirukanka umuzingo arawuta. Arirukanka umuzingo ati nakererewe nayo ibiki, ahita yirukanka aragenda, ngo ati umuzingo w'igitabo, ata amasezerano, atabyiringirwa. Imana tugire neza cyane. Ariko ndashima Imana, uyu mukristo yaranejeje cyane, kuko yageze imbere yibuka aho yatakarije, asubira yo gushakishiriza ahantu yatakarije wa muzingo w'igitabo. Imana ishimwe cyane. Bakristo bene data, intege nkeya dufite mu muhamagaro, hari aho twatakarije bene data. Hari ahantu Aburahamu we yatakarije ku bashumba ba Loti, yirirwa ari mu nzangano, yirirwa ari mu matiko, arabimenya atandukana nabyo. Nawe birashoboka ko hari aho watakarije amasezerano yawe, hari aho byapfapfaniye. Subirayo wongere urebe, subirayo. Imana ishimwe cyane. Asubirayo aragenda azana umuzingo w'igitabo. Subira mu masengesho, subira mu kwiyiriza ubusa, subira mu kwiriza ubusa. Wageze mu kazi ko kuruhukiramo, n'ukuri gusengura byibagirwa, kuvuga ubutumwa byibagirwa, guhanura bikuvaho, biranga usigaye uvangirwa, kuririmbura bireka, wari umuririmbyi, ubudiyakoni warabiretse, waranambitse, kuko wageze mu gihugu hari abantu bagera i Burayi bakadamarara. Ariko reka mbabwize ukuri, abanyumva nge nageze i Burayi, ubu nibwo ndi gukorera umva, ubu hubwo numva narushaho, numva nuko nyine nkishakisha inzira, ndacyashakisha inzira, ariko numva nifuza abantu bamfasha, tugakorera Imana, tukavugira Imana, tugahamagara Imana, tugasenga Imana. Biragoye, ariko aho bigoye ni ugomba kugenda uko imbaraga zawe zingana. Si ngombwa kubwira umuntu ngo yirize ubusa atabishoboye. Musengera igihe kizagera aze umuganirize buke. Reka mbabwize ukuri, ni mureke twe kwibagirwa. Imana tugire neza cyane. Abantu bararyamye, baryamira umuzingo w'igitabo, baribagiwe n'ukuri. Imana idufashe. Ariko subirayo, ongera usenge, muzingo w'igitabo garuke, ongera wihane, ongera wibuke, ongera usubire muri korari, ongera wibuka ko ari umudiyakoni, ujye mu rusengero muri icyo gihugu urimo, ujye mu rusengero ubemo kenshi bakubone, uzongera uhabwe uwo murimo, wongera usubireho, ubabwire n'umurimo wakoraga. Vuga umurimo wakoraga, vuga ibikuranga, ariko vuga ibyakuranga gukira mu gihugu cy'iwanyu, vuga ibyakuranga gukikizwa, vuga ibyakurangaga. Imana itugire neza cyane, kugira ngo umuhamagaro wawe wongere ugumemo. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane.
nuko ngo afata umuzingo w'igitabo ariruka aragenda ababaye cyane nukuri afite agahinda kenshi arakomeza aragenda. Nshuti zanjye, Imana yo mu ijuru ishimwe cyane nukuri, ndumva nagarukira aho ngaho, ariko nukuri mwihangane twongere twibuke kandi nukuri wiyumve mu imbaraga. Imana ntabwo yakureka kubera yuko iracyagufiteho intego, iracyagufitemo inyungu. Icyo yakuzaniye ku isi ntabwo kiragera ku muhero, ntikiragera ku mwisho. Ni nayo mpamvu ugiye umwuka w'abazima, icyatumye coronavirus itaguhitana kwanu kugira ngo Imana ikugaragarize ko ikigufiteho umugambi. Umuhamagaro yaguhamagariye uracyawurimo, ahubwo nibwo ugiye kuzamuka, ugiye kuzamuka ku rundi rwego, ugiye gukorera Imana mu rundi rwego. Imana ishimwe cyane, ariko urabanza usige, wibuka aho watakarije. Niba ari mu masengesho ongera usubireyo, niba ari mu kwiriza ubusa ongera usubireyo. Iminsi 7 wajya guyisenga ongera uyisenge. Imana ishimwe cyane, iminsi 3 wajya guyisenga ongera uyisenge, iminsi 2 wajya guyisenga ongera uyisenge. Nukuri birongera bigaruke kandi Imana irakuzamura, irongera iragushyiraho ishaka, wongera uyikorere. Imana yo mu ijuru ishimwe cyane, Imana yo mu ijuru habwa icubahiro. Bene data, nimukomere mushikame, nukuri ntidutinye. Urugamba ntabwo ari urwacu, ahubwo ni urw'Umwami Imana. Azakomeza kuturwanirira mu muhamagaro. Gusa twirinde twibuke ko turi abanyamugisha, twibuke yuko hari ibyo twasize. Muramenye tudasiga biriya bintu byose kandi twarangiza tukazarimbuka. Twongere dusenga Imana, usenga Imana, nange nsenga Imana, ko nemaze iminsi nsenga Imana. Amasezerano rwose Imana yampaye iri kuyampa. Ndi mu nyongezo, ndi mu minsi y'inyongeza, kuko ibyo by'Imana yambwiye hafi ya byose bimaze gusohora. Kandi numara kubona ko ibyo Imana yakubwiye hafi ya byose biri gusohora, ndagira ngo mbabwize ukuri, iminsi isigaye uzayikoreshereze mu Imana, kuko izaba ari inyongezo. Utegura ubugingo bwawe, hari ibyo Imana iguha kuko itabeshya, nawe irakureka kugira ngo irebe yuko uri gutegura ubugingo bwawe nk'umuntu uzajya mu ijuru. Nanjye igihe nsigaje nicyo gutegura ubugingo bwanjye nk'uzajya mu ijuru. Rero mbabwize ukuri, nanjye ndi gushaka kwara, ndi kureba ko ntabyo natakaje, ndi gushakisha, ndi gusakuma negeranya, ndi kwegeranya ibyo naba naratakaje kugira ngo nongere mbigaruze, kugira ngo ntegure ubugingo bwanjye bw'ejo hazaza. Nawe reka tugendane inshuti yanjye, komera ukomerere mu muhamagaro. Imana iracyafite umugambi ku buzima bwawe, Imana iracyafite umugambi mu itorero uyoboye, Imana iracyafite umugambi mu budiyakoni ukoramo, Imana iracyafite umugambi mu baririmbyi uririmbamo, Imana iracyafite umugambi mu muryango wawe, Imana iracyafite umugambi mu gihugu cyawe, Imana iracyafite umugambi. Imana ibahe umugisha inshuti zanjye, Imana ibiteho, dukomere dushikame. Imana izabana natwe kandi twongereye iminsi yo kubaho kugira ngo turusheho kuyikorera. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Amen.